tukivuga ku bigendanye n'ingamba zo kwirinda muri iyi minsi rero haravugwa ikibazo cy'imiti isukura intoki itujuje ubuziranenge hari n'iyaciwe ku isoko ivaje kubona abahanga turi kumwe n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti FDA ariwe Dr. Karangwa Charles bwana Karangwa waba utwumva neza non niba twumva watubwira se imiti itandukanye ni yemewe gukoreshwa murakoze cyane imiti bitanze sceptique ni imiti irwanya cyangwa igabanya gukomeza gukwirakwiza indwara ya virus bigatuma rero abantu bibe bashobora kwikinga mu bihe nk'ibi ngibi uko bishakwa cyane bakaba babishyira ku mafaranga menshi nkuko byagiye bigaragara hirya no hino hose ndetse bakaba bakora n'itujuje ubuziranenge none watubwira nizihe ingaruka zishobora kugira ku bayikoresheje nta ngaruka zisanzwe uretse ko niba ushaka kwikingira kugira ngo ukomeza gukwirakwiza coronavirus ntibiba bigishobotse kuko ntishobora kuva ku ntoki zawe cyangwa se ngo ushobore kuba wakwirinda kuza kuyikwirakwiza ni ukuvuga ko rero ntacyo biba bimaze niyo mpamvu dushobora gukangurira abantu kugira ngo bashobore kugendera ku mabwiriza yo kugira ngo bakomeze bakoreshe ku biciro bacuruze ku biciro bisanzwe nta mpamvu n'imwe yatuma bakomeza kubishyira ku biciro byo hejuru cyane ikindi ni uko bakwiye kumva ko batanga umuganda wabo kugira ngo barwanye gukwirakwira ry'iyi coronavirus mu banyarwanda abayifatanywe se bakorerwa iki hari ingamba hari ibijyanye n'amategeko ahana igihugu cy'u Rwanda ariko hariho n'ibindi bihano bifatwa nk'ikigo cya Rwanda FDA nk'aho bafungirwa gukomeza gukora ibyo bikorwa ikindi bagashobora kubacibwa amafaranga ayikubye kabiri y'agaciro k'ibikoresho bakoresha bitujuje ubuziranenge none watubwira se Dr. Charles uri impuguke urabisobanukiye uzi n'akamaro k'iyo miti se iyi miti ifite ububasha bwo kwirinda kurinda coronavirus cyangwa se kurinda n'izindi manandi mavirusi ku mubiri ku kiye kigero koze iyo miti ishobora gufasha abantu kwirinda ni ukuvuga ko iyo ukarabye umuti ni ukuvuga ko iyo miti izo virusi zivaho virusi ya coronavirus n'izindi virusi zose n'iya gripe isanzwe iyo ukoresheje iyo miti iva ku ntoki ntushobore kuba wakomeza kuyikwirakwiza ku bandi yaba uramukije cyangwa se uyikozeho ubwawe kuko nubwo hari amabwiriza ya minisiteri y'ubuzima isaba abantu ko badakomeza kuramukanya ndetse no kwikoraho ariko birashoboka ukoze uciye birashoboka ko ushobora kubasiga utwo dukoko twa coronavirus ubwo rero tukaba dusaba ko rwose batakomeza gukwirakwiza imiti itujuje ubuziranenge kuko nta kitumariye niki wenda abantu bakwitwararika kuri iyi miti bakwitwararika kureba ibyanditseho cyane cyane nk'izina ry'umuti uruganda cyangwa se kompanyi iwukora cyangwa se farumasi iwutunganya bakareba uwo muti igihe wakorewe n'igihe uzarangirira ndetse bakareba n'ayandi makuru uko ukoreshwa ubundi umuti wemewe gukoreshwa mu Rwanda dukurikije amabwiriza yo kwandikisha umuti afite amabwiriza agenderwaho nko kumenyekanisha niba umuti ukwiye kubika kure aho abana bagera cyangwa se umuti ukagaragariza abantu ko udashobora gukoreshwa mu bundi buryo ayo ni amakuru yose aba yanditse kuri uwo muti nkaba nkangurira abanyarwanda rwose kugira ngo babanze bashishoze neza barebe ibyanditse kuri uwo muti kuko abantu bakomeza bikinga muri ibi bihe bagacuruza imiti itujuje ubuziranenge abwana Karangwa Charles turagushimiye cyane murakoze namwe ndabashimiye